tubashe kuganira namwe tangaza makuru murabizi ko turi mu gikorwa cha Miss Mlengold what kizadufasha gutoranya umukobwa mwiza w'umunyamurenge mu rwego rw'isi iyo tuvuze gutyo abantu bari bazanga si isi yose yarakoranye twatanze itangazo kugira ngo bose baboneke ndagira mu coordination yarabisobanuye ababonetse bose bazapigana rero uko mutubona hano turabajaji bazakurikirana kino gikorwa kugira ngo bagaragaze koko umukobwa ukwiriye kuzambara ikamba ya Miss Mlengi what so the vote is about vote zavangi ifaransa n'icyongereza ni vote besu agaririye umukobwa w'umunyamurenge ufite indangagaciro z'abanyamurenge ufite ubwiza bwiza bugaragara kandi ufite n'ubwenge n'ubumenyi tuzabisobanura mu buryo burambuye twahuye deza twashyizeho ingamba zose ariko ubu ngubu inama tuvuyemo ni nayo tuzatumye tubatumira twari kwiga twarimo twiga amategeko azatugenga ibyo tuzagenderaho kriteri mirongo migari tuzagenderaho kugira ngo tuzahitemo uwo mukobwa uzaba uzambara ikamba rero turatangira tubibwira niturangiza muratubaza ibibazo mushatse byose urubuga n'urwanyu rurafunguye nta kibazo twimiriye ariko murabaza ibijyanye n'abajaji tumutubaza ibijyanye na coordination kuko twebwe turimo tubitegura twebwe dufite igisata mugani w'abarundi gishinzwe gukurikirana no kumenya umukobwa mwiza uzatorwa uzahagarira abandi mutatubaza ngo ese ngo iki ngiki cya coordination ngo iki ngiki cyo muzakibaza abashinzwe coordination muratubaza ibijyanye n'abajaji ndagira ngo turemeranye aho ngaho reka ntangire njye yari njubibwira hanyuma tugakomeza tubibwira twese rero nitwa Sibomana Vumi Charles ndi umujaji njye uyoboye abajaji no mu gikorwa cy'ubushize nari nyoboye abajaji bahisemo umukobwa wambaye ikamba rero reka mpe umwanya bagenzi banjye nabo babibwire hanyuma turakomeza n'ibibazo murakoze cyane murakoze cyane kuba umwanya kuba mushobora kubibwira nitwa Mukunzi Jocelyn Nyiribakwe nkaba barampisemo kugira ngo dushobore gukorana muri kino gikorwa cya Miss Mlengo World 2023 2024 kugira ngo ibyo ngibyo bihagije murakoze ya murakoze ku mazina nitwa Andrew Ndayisenga ndi umujaji muri Miss Mlengo World 2023-2024 nagiriwe icyizere mu bantu benshi bari batandukanye so ni icyizere abashinzwe kubitegura bambonyemo kandi nanjye nzi ko tuzakorana dufite timu nziza hano tuzakora igikorwa kiri professionnel murakoze murakoze amazina nitwa Byishimo David nanjye ndi umujaji muri iyi timu nkaba naragiriye icyizere muri Miss Mlengo 2023-2024 barakoze cyane kutwibwira no kubibwira kuko mwayibonye turi bane ariko abajaji ni batanu undi umwe ntaraboneka ataragera hano mbese ari mu Rwanda yitwa Mutesi irindi yitwa nde Consolé nawe ni umujaji abajaji ni batanu nibo bazayobora kino gikorwa cya Miss Mlengo kandi ubutaha tuzatwiri kumwe twese kugira ngo tuyobore icyo gikorwa ndagira ngo tubahe umwanya mubaze ibibazo bijyanye n'abajaji hanyuma tuze gusoza iyi press conference tubwira twari tubyiteze nk'itangazamakuru kugira ngo tubashe kumenya abajaji ba Miss Mlengo nitwa Rutebuka Juste nkorera ikinyamakuru IITV 1 and Radio hanyuma ikibazo canje niki cashingiweho kugira ngo mubashe kuba ari mwebwe mwabashije kugirirwa ico cizere kugira ngo muze guhagararira kino gikogo murakoze
twakira ibibazo bitanu kugira ngo tusubirize rimwe tutasubiza kimwe kindi. Murakoze. Ku mazina nitwa Umutoni wa Se Clementine. Kaba ndi umunyamakuru w'ikinyamakuru Umutoni Official. Umwaka ushize habajijwe ibibazo byinshi bitandukanye biba challenge ku bantu bitabiriye irushanwa. Ubu ngubu noneho ko murakora iki nk'abajaje kugira ngo ibyo bibazo bizogende neza. Katwanze subizwa ngivyo kugira ngo tutaza kwikutinda. Ijambo rya mbere kuri icyo kibazo cyawe ubajije ngo niki cyashingiyeho bahitamo aba bajaji batanu. Abategura Miss Mulenge ku rwego rw'isi baricaye batanga itangazo basaba abantu ko bapigana bagaragaza ubumenyi n'ubushobozi bafite mu gukora iki gikorwa. Hapiganwe abantu 24 43 naherutse bakiri 24 kandi nanjye ni dimo. Ubushishozi bwabo bamaze kubabaza interview bahisemo aba batanu. Ndumva nta bindi nzi cyane irambuye nuko abo batanu aribo babahisemo muri abo 43 babona ko bafite ubushobozi bujuje qualité na critère bifuzaga zishingiye ku byo bari bagenderaho kugira ngo aribo bazayobora icyo gikorwa. Ikibazo cya kabiri cyari kibajije ngo twabajije ibibazo byinshi njye dore ko nari ndimo na mbere koko ibintu bigitangira biza bitangira bidafite umurongo mwiza. Ariko icyo mbijeje nuko Miss Mulenge tugiyemo none irimo abagabo murababona ni abagabo bafite inararibonye ni abagabo bafite ubushobozi n'ubumenyi. Hari ibibazo bagize bateguye n'ibanga ntabwo twabibabwiye hari uburyo babiteguye hari imirongo migari na kriteri bashyizeho kugira ngo bizagenderweho noneho bitari bya bibazo nk'uko byakorwa nta gikorwa gisa n'ikindi. Abakina imipira bazavuga ngo nta mukino usa n'undi. Iki gikorwa kirihariye kandi gikorwa kizagendera ku mirongo myiza kandi turizera neza nubwo nta muntu wemeranywaho n'abantu 100%. Miss uzatorwa azaba ari Miss wemewe kandi n'uyu wa mbere yari yemewe ariko izo byose by'ingorane twahuye nazo zizagenda zikemurwa kuko uko tugenda tubikora ariko tugenda twiga. Urakoze. Urakoze cyane. Nitwa Aimable nkorera Papa Legend TV. Mfite ikibazo gishingiye cyane ku kantu komojeho k'imitegurire y'imibarize cyangwa se ibibazo byo kubaza abana b'abakobwa babitabiriye ya rushanwa. Hari icyifuzo cya benshi bamwe bati wenda umuco kubera kwa benshi bavukiye hano ati muza mugabanya utuntu twa fizike ati mwatugabanya muri rusange muri departement y'ibibazo ni ibibazo bizaba bishingiye kuki eso niba hari uburyo mwagiye wenda muregrupa ubwiza bufite amanota yabwo imisubirize imigendere muri make wenda mwatubwira munca make ese mu gutanga amanota muzashingira kuki cyane. Uvuye mu nama arizo twaganiriye reka ndashyenga fashe ya murakoze. Ni ikibazo cyiza ubajije. Mu by'ukuri ntago tubabwira ngo tuzabaza ikibazo kiniki ariko tuzabaza ibibazo ku bumenyi rusange bw'abakobwa bazitabira iyi Miss Mulenge Award. Ku bijyanye n'umuco of course turi abanyamurenge hagomba kuzabazwamo ibijyanye n'umuco hazaba harimo iby'ubumenyi rusange kandi ikindi mugomba kumenya ku bakobwa bazitabira Miss Mulenge hazaba higihe hagati ya coordination y'abari muri coordination n'aba contestant barushana bazagira igihe cyo kuganirizwa ku buryo bazaba biteguye mu mutwe bazaba biteguye bazi ko nibura umuntu azaba agomba kuba afite ubumenyi ku kintu runaka na runaka kuko ashobora kuzabazwaho ikibazo. Iyi ntabwo ari examen national bakubaza ku bintu na examen national bakubaza ku byo wize. So rero
tuzagira igihe cyo kugira ngo tuganirize aba contestant cyangwa se abazaza kurushanwa ku bibazo ku byo bagomba kwiteguraho kuzabazwaho. Ya murakoze. Ariko bamwunganira. Okay, murakoze. Mfite na. Murakoze, murakoze. Murakoze cyane kumva ijambo. Uko ntekereza ndatekereza yuko ntabwo nkuko yaramaze kubivuga ntabwo dushobora kuvuga ngo tuzabaza mu kibazo kinini ariko umuntu nawe ubundi rushanwa riba rishingiye ku bibazo icyo barushanwa ni iki ni ugusubiza ibibazo rero ni ukuvuga ngo uzaba washuje neza azaba afite kimwe mu birangamanota agomba kuba ashingirwaho kugira ngo atsindire iryo kamba ni ukuvuga ngo ntitwavuga ngo ni ikibazo kinini ikibazo cyose kizaba cyateguye kizabazwa ikizasuzumwa n'ubumenyi ufite kuri icyo kibazo n'uburyo bw'imisubirize ya hari ukuntu udashobora kubuza n'ikibazo ariko uburyo bw'imisubirize bikaba byagurisha amanota rero nta murongo ushobora gutangwa ku bibazo runaka kandi nongeraho gusa muziko ari miss iyo bavuze miss baba bavuze ubwiza umuntu ubwiza ni facultative uvuga ngo uyu ashobora kubona uyu ariyo mwiza uwo kabona gutya ariko hari ubwiza byibura twebwe abajaji tuzahurizaho tukabona ko uwo muntu ari mwiza koko ni ukuvuga ngo ubwiza bufite amanota menshi igihagararo gushingura uko ateye noneho gusubiza attitude uko imyitwarire imbere y'abajaji n'imbere ya public na proje yo noneho proje reka noneho dusa naho tumenye ako kabanga proje ifatika yumvikana ishobora gukorwa ari kuvuga proje idashobora no gukorwa mbese ifatika yumvikana isobanutse feasible niba nazivuga ngo ishobora gukorwa murakoze murakoze ku bisobanuro muhaye rubanda ndetse n'abandi bazitabira Miss Murenge ikibazo kindi kiravuga ati se icyiswe ikizamini ni ibibazo koko nkuko mubisobanuye ese abajaji nimwe muzahitamwo ibibazo bizabazwa cyangwa harakandi kanama kazategura ibibazo bizabazwa iyo ni question 1 ariko ifite A na B B ayiravuga ntese ese security y'ibyo bibazo izabimeze gute ku buryo hatabamo mwana wanje cyangwa mushiki wanje kuko abo mugiye guhitamo byanga byakunda harimo abavandimwe kuko twese turi bene nyirakivuruga ese security y'ibyo bibazo izabimeze bite ku buryo nuzabirebera muri zino kamera azavuga ko ari bizima ndetse binatunganye reka maze nsubize na bagenzi banjye baranyunganira ijambo rya mbere turi inyangamugayo ku muntu urabona ntari inyangamugayo uriyo niyo mpamvu baguhisemo natwe turikwemera mu by'ukuri turabijeje ko baduhisemo batwizeye nta yindi nama izategura ibibazo ni twebwe kandi turigenga ha influencer uturimo uza kutubwira ngo murakore kandi njewe ndi bishobora nta muntu uzumvugiramo kibibaho izina ryanjye nitwa vuba ivubi ni gap uvuga ngo uko nta muntu uzumvugiramo nza nkora uko mzumva tutumvikanye ahubwo ndabireka mzumve neza ko nta muntu uzatuvanye kandi kutubona turi batanu nubwo ngo badahari ni inama iturangana ubunyangamugayo ibanga no gushishoza no kutaba influenceable na public nta cyene wabo nta kibishoboka bizazamo kandi turabyirinda cyane nuwo uzabigaragaramo tuzamukuramo rugukuri kuko tudushaka ko igikorwa kizagira itivaye kibazo cya kabiri sina cyane cyari cy'umutekano w'ibibazo nanone ngaho reka David murakoze cyane umutekano fata cyangwa ni reka ndaza kungana wenda kuri security y'ibibazo muvandimwe yarabajijeho sefu y'ibibazo bizabazwa muri Miss Murenge 2023-2024 no kuvuga ngo abafasha abakozi babafashe bashingiye kuri experience bunararibonye nizo criteria bagendeyeho bagiye basoma ama CV bamwe batari hano benshi bara applying ariko criteria fitting kuba umujyaje ntabwo bageze mu rugo rwego bigaragara ko sefu cyangwa ibyo bagendeyeho ni ingingo yumvikana ko abajaje bahiswemo cyangwa baba selected
bazakora bakaba professionnel muri iki gikorwa cya Miss Mulenge. Ikindi kandi nshobora kubabwira nuko kubijyanye na confidentiality akanama cyangwa komite ya Miss Mulenge dufite ingamba twabifatiye mu buryo tudashobora kuzibasangiza mu buryo mubishaka, ariko dufite ingamba twihaye, dufite ibyo tuzogeraho, dufite uburyo dushaka gusiga iki gikorwa kugira ngo kizabe gifite isuku, nundi wese uzakibona hanze yaha, nundi wese uzagikurikirana kizamuheshe kumva ko byibuze ikintu cyateguwe mu buryo bwiza cyangwa abajaji bari abaprofesiyoneli muri iki gikorwa. Ibanga ry'akazi ni rirahari, niyo mpamvu bahisemo abajaji cyangwa iyi team. Murakoze. Okay, ndayisenga nuba. Nkunganireho gato nanjye. Reka mvuge ku kintu cyitwa professionalism. So, mu by'ukuri cya mbere nuko iyi timu mubona na Mutesi utari hano, turi abantu bashize hamwe kandi tuzi icyo tugiye gukora. So, turabizeza professionalism muri iki gikorwa. Waruvuze ati wenda ese ntiyashobora kuba harimo abavandimwe tukabaha iyo faveri bazabaho n'umuntu bazabaho kuko ntabwo tuzabaza abazayizamo. Irafunguye kuri buri mukobwa wese, na mushiki wanjye irafunguye, na twese abavandimwe irafunguye. Hazatsinda umuntu ubikwiriye. Iki cyo ndakibijeje yuko hamwe n'iyi groupe turi kumwe, umuntu uzatsinda hariya ni umuntu uzaba wujuje kriteria twebwe tuzaba twashizeho abajaji tuzagenderaho. Waba ufitanye isano na runaka, waba uri umukobwa wanje, waba uri mushiki wanje, ari wewe uzujuje kurusha abandi, ari wewe ufite amanota kurusha abandi. Ntabwo twebwe tuzaba influence na media, ntabwo tuzaba influence na public, ntabwo tuzaba influence n'aba contestant. Dufite amabwiriza n'amategeko tuzagenderaho, biri very clear rwose. Yego. Reka nange ndareka tukiri cyo cyo. Yes, merci beaucoup. Aba bantu mubona ko turi bane turi hano, n'undi utari hano. Nta numwe utazi ikintu bita confidentiality y'akazi cyangwa secret profession. Twese turabizi ko twese turabizi yuko umuntu mukazi ahawe uretse naka ngaka baduhaye tuzi yuko ugomba kuranga ry'akazi ya twato. Hanyuma ikindi cya kabiri kuri ibyo bya security ni security, ntabwo watubwira ubunyenye ngo tuyikubwire kuko ntabwo bikibaye security. Rero bifite uko byagenwe ibyo bintu bizakorwa muri security, ntabwo twabitangazamakuru cyangwa ngo tubiguhe kuko ntibikibaye security. Dushobora kukubwira uko bizagenda kugira ngo bibe bikaba bitakibaye security, ukaba wahajya. Nimba par exemple dushobora kuvuga tuzabibitsa umuntu, wewe ukajya gushaka uwo muntu, donc ntabwo twakubwiriye security yariyo, ariko icyo ugomba kumenya iragenwe security y'ukuntu aho ibyo bibazo bizashirwa uko bizagenda. Perfect. Murakoze. Ntago nihereranye ijambo, ariko turabaza ngo tubarize benshi ndetse tunasobanuze. Ibibazo bibiri ndabibaza umukuru w'abajije w'abajaji, kuko iwe n'ubundi niwe warukuriye n'akanama katoye Miss Mulenge y'ubushize. Ese abantu hitabiriye benshi umwaka ushize, ariko ni bakeya batsinze. Ese uwitabiriye akajya muri abantu 12 bagiye muri bootcamp, ese aramutse atanze kandidatire yiwe azemerwa? Ico ni kimwe. Ica kabiri, muribuka ko muri kino gihugu turimo ubwo bajaga gutangaza president muri Bomas, abandi bajaji berekeye muri Serena Hotel kuvuga ko batifatikanyije niyo nsinzi cyangwa se nayo matangazo. Muri no timu yawe muri batanu uri umukuru w'abajaji, kandi ni se navuga ni edition ya kabiri uyoboye abajaji. Ese mugihe hagaragarizo mbogamizi zo kutemeza ko navuga kuri finale yo gutemeza kuri wa wundi umwe, ese byo wabyitwaramo ute nka chief w'iyi timu? Kapite subiza cya mbere mbajije ese muri bariya ba 12 babonye ibihembo bashobora kugaruka. Icyo kibazo twakiganiriyeho. Kosore gato, 12 ntabwo babonye ibihembo. Ni batandatu bagiye muri bootcamp, ariko batsinze ni batandatu. Ndagirana uko bimeze nuko twavuze ngo uwabaye miss n'uwabaye igisonga cya miss n'uwabaye igisonga cya kabiri abo ngabo ntabwo bazagarukaho, kuko
isezo yabo bararangije abandi basigaye kubera kwa kane kugeza kwa 12 bose bashobora kwiyamamaza nta kibazo twasohagara kibazo cya kabiri ngo se tubaye ducitsemo ibice uzagenda oya ntago tuzashyira reka twizere ko bitazabaho kandi bizabaho tuzafata ingamba uwo munsi bizabaho reka ndeye kuvuga ibitaraba nibibaho tibizabaho bibayeho twafata izindi ngamba zo kubikora zo uko twabikora ariko banze wibuke ko byaje gukora bafite ijwi amajwi abiri turi batanu ubwo ngubu turi batandatu niyo mpamvu azagira ibihembo buriya aho judge mukuru yagiye ahita aboneka amajwi atatu nibo baba batsinze murakoze cyane nari nifuza ko mwadusobanurira wenda hari uburyo kriteri zagenwe cyangwa se niki kigenderwaho kugira noneho ngo uriya mukobwa abe yakwemererwa kuza muri Miss Mulenge kriteri ni izihe ariko ibyo ngibyo muzabibaza coordination coordinateur arahari niyo bateguye baratwego badufirije ibintu byanditse kisike tugomba kubitangaza nibo babitangaje ndagira ngo n'abakobwa barimo biyandikisha bashingira kuri iryo tangazo murakoze cyane twebwe ntimutubaze ibyo bintu turaba judge gusa yes murakoze cyane ni Tosbon Nyamusebenge ndakomeza guca mugenzi wanje yari yakozeho cy'umutekano w'ibibazo umutekano urimo kubiri hari uko bashobora kubyiba hakaba naho ibibazo byagiye bisubirwamo bakabibaza ku munsi wa mbere no ku munsi wa kabiri ico kibazo se kizongera gisubire kibeho warubajije ngo umutekano w'ibibazo yes ibibazo bitegurwa muri computer iyo computer ni yanjye nijo ubibitse ushaka kuzaza kuntera ngo antere mu rugo ngo abijane cyo ngicyo kizaba ari intambara aho icya kabiri yego aba bagabo bo tuzatubyize twese twabyemeje mbere yuko tubyandika tunabyemeza agize ku mutima wo kuja kubivuga hanze yabivuga ariko icyo mbije ni inyangamugayo bato ndabijeje kuko aba bantu batanu nta n'umuzi agenda gutangaza ibibazo bitarabazwa ibizaba kandi niyo nadatangaza ajya akabiheza umukobwa nanone udafite izindi kriteri ibibazo sibyo bizashingirwaho zonyine twizere ko bitazabaho twizere ko ibyo bibazo ibyo bitazatangwa ariko binabaye binatanzwe nanundiye kuza bya bindi byose twashingiyeho twagize ibanga tuzashingiraho kugira ngo tubitore ndabona hariya Nyamujarete uraho neza ukomeze ubyumve neza uhagarariye abakobwa niyo haba iyo fuite de formation y'ibibazo ibibazo bifite amanota makeya hari izindi kriteri dushingiyeho wewe tutashaka kubabwira ngo ni nazo zubakiraho kugira ngo duhite mu mizi n'ibibazo bifite amanota 30 abe niyo yobyiba akamwiba akabyiba umunsi wa mbere kugeza dushoye sicyo cyatumye atsinda 30% y'ibibazo ariko ndabijeje yaba David yaba Ndayisenga yaba Mukunzi yaba njyewe na Mutesi twizere muri Miss Mulenge y'ubushize urasa naho mutatwize muratwizeye mutwizere dufite ubushobozi n'ubumenyi dufite ubunyangamugayo kirutaho turi n'abanyamurenge umunyamurenge gikorwa gihesha agaciro abanyamurenge akagenda akajya kubishyira mu gutuma bitesha agaciro ibizabaho biragatsinda ikibazo cya nyuma muri Miss Mulenge wari urimo kenshi ibibazo byakunze kubazwa abakobwa bose byakunda kugenda bisa hari ubwo ari itegeko kugira ngo ibibazo mwabaje umukobwa wa mbere arizo mubaze n'uwa kabiri n'uwanyuma reka ngusubize wenda ku bijyanye numvise abanyamakuru muri gutinda ku bijyanye n'ibibazo ngo ese aba contestant cyangwa se abakobwa bazaba bari guhiganwa bashobora kubimenya mbere icya mbere nta muntu uzabazwa ikibazo gisa n'icya mugenzi wewe icyo cyo kiri clear nta kibazo kizagarukamo kabiri nacyo kibe clear icya gatatu mbere y'uko wenda ngo bashobora kubazwa bashobora guhabwa ibibazo mu gihe ngo amakuru yamenyekana twebwe ntabwo tuzi abari abazaza mu irushanwa twebwe turi akanama nkemurampaka aba contestant tuzabahabwa bafite uburyo bari kwiyandikisha bafite uburyo bari gushakisha uburyo buzuza kriteria zizakurikizwa so rero ntabwo mu gihe tutazi n'abantu nta n'ibibazo abantu bazamenya ariko ku bijyanye n'ibyo by'ibibazo nta kibazo kizaba gisa n'ikindi kandi nta kibazo kizaza gitunguye aba contestant mu buryo bazaba wenda batabiteguye hari ikindi umuyobozi mukuru yaravuze ibibazo biri mu bintu bifite amanota make yo kugenderaho
So kumanota nta nubwo ikibazo gifite kimwe cya kane. Urumva rero ibindi biba bisigaye nibyo biguhesha gutsindira ikamba. So ndizera ko ibyo biri clear. Reka nkosore gatoya sinde gukosora niko kumwunganira. Tuvuze ko ijana ku ijana ikibazo kitogaruka. Ariko ikibazo kishobora no kugaruka bitewe n'uko wagisubije surtout yari ikibazo gifunguye. Reka mpa inkuruge. Ubajije tese urumva ute uburinganire. Icyo kibazo ni gifunguye. Urumva ute uburinganire hagati y'umwana w'umukobwa hagati y'uburinganire hagati y'umugabo n'umugore. Ubwo uko yabisubiza sikuye yabisubiza. Kandi uko abisubije mubishingiraho mwumva ubumenyi afite mureba ibitekerezo afite kugira ngo umweze amanota meza. Niyo cyanagaruka avuze ko bitashobora kuzagaruka ariko bishobora no kugaruka. Ariko niyo cyagaruka kizaba ari ikibazo gituma twumva ko wewe koko ubifite ubumenyi buhagije mu gusubiza cya kibazo kurusha uko uriya yabisobanuye mbere. Donc kirashobora kugaruka next week tuvuge ngo tibizoza coza ariko twebwe tuba dushaka twumve ibisobanuro content y'ibisobanuro byawe par rapport y'ikibazo wabajijwe par rapport n'undi wakibajijwe mbere. Ikindi kandi wenda nunganira mu isegonda imwe aba constant bagomba kuba bafite projet zitandukanye. Muri izo projet zabo rero nawe ugomba kuvukamo ibindi bibazo babazwa bitandukanye n'ibyo bagenzi babo babajije. Iyo nayo ni ingingo yumvikana ko ibibazo bidasa tuzagenda tubaza muri Miss Mulenga. Yego murakoze cyane umwanya bari baduhaye urasa nurangiye ariko kubwo guha bagenzi bacu agaciro batinze kubera impamvu z'akazi mutwihangane twakira ibibazo bibiri. Bibiri gusa kubera ko batinze. Bibiri gusa. Yego tubihanganire. Soze ikiganiro. Nitwa Museveni Eric Rugambwa kuri Bortopla TV mvuye mu kazi niyo mpamvu nacereshwe. Mfite ibibazo bibiri gusa. Icya mbere kiragira kiti ubushize Charles ni waruhagarariye komisiyo y'abajaji cyangwa se timu y'abajaji bikaba byaravuzwe byaragaragaye ko Miss Popularity watowe ico gihe atayuje kriteria tuzi ko Miss Popularity atorwa bitewe na n'uburyo yarakunzwe muri public ariko Miss Popularity watambutse byari bihabanye. Ese kuri ubu ngubu turizera gute ko itsinda none muzakoresha muzatora ibintu cyangwa se muzatambutsa abantu kubiteye n'imyanya izaba yatoreye bishingiye ku byari bikwiriye. Donc nko kuri uwo mwanya wa Miss Popularity. Hanyuma ikindi muri gahunda harimo muri Miss Murenge harimo kureba abantu abavuga ikinyamurenge ariko mu by'ukuri usanga no mu bajaji ndetse ya no mu bajaji bajaji ngaba babana cyangwa se babakobwa ngo turebe ko bavuga ikinyamurenge usanga namwe ikinyamurenge cyanyu gikemangwa kuko hari amajambo menshi cyane mukoresha atari mu kinyamurenge no mu kanya warumaze kuvuga ngo urugero nibindi bizozamo. Ese mwebwe ni gute mu judging abantu wenda muzaba judging kubijanye n'ikinyamurenge kandi namwe ku ruhande rwanyu harimo kudakoresha ikinyamurenge mu majambo agiye atandukanye nibyo bibazo byanyu. Reka mbere kuri cyo cyambere kila mwanzo ni mgumu. Ibintu byari bikozwe ubwa mbere namwe murabyumva nyine byari ibintu bitangiye kibyaburamo amakosa. Miss Popularity usanzwe atorwa na public kuri uburyo ibyo akora uburyo yiyamamaza uburyo akunzwe abari wo website niko bikorwa. Turizera ko ubu ngubu bizakurikizwa. Uzaba Miss Popularity azaba ari umukobwa koko ukunzwe. Kanje ku cyakabiri ikibazo cy'ururimi cy'ikinyamurenge none abangaba bajaji none twatoye ndabona ari abantu bose bujuje kriteria kugerageza ku ndimi z'amahanga kuko bo bose bafite nivo ya kaminuza yaba icyongereza yaba igifaransa bose ni abantu nemera pe kandi bashobora kubikora neza bafite n'ubumenyi na experience professionnelle bakoze dore ko ndavuga n'igifaransa kandi bavuga ngo tuvuge ikinyamurenge. Ntabwo twabuza amateka turimo nayo twabayemo tatuma tuvuga twese ikinyamurenge cyiza. Abi nuko ndavuga harimo n'ikinyarwanda kubera ko nabaye no mu Rwanda kandi ko ndashyiramo n'ikirundi kubera ko nabaye n'i Burundi. Hari abana babaye i Burundi, hari abana babaye hano muri Kenya. Yananiwe akavuga ikintu akakivuga no mu Giswahili ntituzamwima amanota kuko rya jambo yananiwe kurivuga mu kinyamurenge neza kuko ni abana bavuke mu bunzi tugomba kumva iyo context.
ndagira ngo ndekera aho ngaho munyunganire hanyuma dusoze icyo kiganiro. Turaza kwakira n'ikindi kimwe kubera ko wowe wabajije kwakira n'undi umwe wakerewe ku bijyanye n'ururimi. Iyi ni Miss Mulenge World, ni isi yose, ntabwo ari Miss Mulenge iri kubera i Murenge. So bivuze iki rero? Bivuze ko hari n'abazazamo bashobora kuba batari fluent cyangwa se badafite icyo kinyamurenge gihagije nk'uko wari ubivuze ngo natwe ntabwo turishashe bitewe na situasiyo z'aho twagiye dutura hatandukanye. So bivuze iki? Ururimi ruri muri kriteriya zizakuhesha amahirwe yo kwinjira muri Miss Mulenge World 2023-2024, ariko ntabwo ari cyo kintu gishobora kuzakuza kuba utazi kinyamurenge neza, ntabwo bishobora kukubuza kuba Miss. Icyo gisobanuke. So rero niyo mpamvu yarabivuze ko mu by'ukuri icyo tuzareba ni ukureba ibyo ushoboye muri bya bindi tugenderaho. Iyo ni kriteriya ntoya cyane cyangwa se ni kamwe twashingiraho, ariko katareba judgment cyane, kareba ahubwo coordination. Murakoze. Nanje n'umuganiro njyere kamere kuri icyo ngicyo cya nyuma Museveni yavuze ngo abajaji bashobora nabo ubwabo barakemangwa deja nawe si ikinyamurenge bakoresheje, gukemangwa si ikinyamurenge. Hariho ukuntu ururimi rukwemfuwansa bitewe n'ahantu wabaye, ariko ururimi ntirushobora kugukuraho icyo uri cyo. Ni ukuvuga ngo na bano bana b'abanyamurenge bazaza kwiyamamaza, ndatekereza ko ni bake cyane bashobora kuba barakuriye umurenge. Bishobora kuba impamvu imwe ishobora gutuma tutavuga ikinyamurenge gisesuye kugira ngo bashobore kumva nabo icyo turi kuvuga. Hanyuma ikindi cya kabiri, twese nubwo wenda tutaba twarakuriye umurenge cyangwa tutazi icyo kinyamurenge komifo, ariko ntibivuga yuko tutakuriye muri sosiyete z'abanyamurenge. Twakuriye muri sosiyete z'abanyamurenge nk'izo wari uvuze ngo umaze kuvuga ngo urugero ni umufano mu kinyamurenge. Si uko nari mbiyobewe, ariko tuba tubizi, ariko tuba tubwira ngo mesaje ishobore gutambuka neza igere ku bigenewe. Ushobora gukoresha umufano umwana w'umunyamurenge uri kubwira wenda yumva umufano icyo ari cyo. So ni ukuvuga ngo n'ibiramukwa bibaye bien defini, tukavuga tuti tuzakoresha ikinyamurenge gusa kitavanze kitari mi, tuzagikoresha hano nta utari capable yo kuba yakoresha ikinyamurenge. Ndabona umwanya twari dufite umurangira, ndagira ngo turashobora. Nibyo twari tuvuze, dushimira abanyamakuru bose, ariko nanone mu ijambo ry'umwe muri mwebwe ashobora gushimira abantu bose twari turi kumwe dusoze. Murakoze cyane. Dusoze. Turabashimiye ko mwakwitabye kugira ngo mubone n'abatowe kugira ngo bazayobore kino gikorwa nk'abajaji. Turabashimiye ko mwaje mutubaje ibibazo tubahaye mirongo migari, ibyo tutababwiye kubera ko bikiri ibanga, hari ibyo muzabona kandi mugashima, kimwabura no kuzabura izo muzanenga, kuko ibintu byose ntibiba parfait, tushobora kugira ijana ku ijana. Ibyo muzanenga genda ubutaha bizagenda bikosora, asigaye mugire umunsi mwiza. Imana ibane nawe. Murakoze.